dutangira turi abasore tukagira igihe tugashinga ingo tangira tudafite ubushobozi tukagira igihe tukagira ku bushobozi navuga kuko abantu bagize iki gitekerezo cyo kugira ngo bajye muri imishinga y'ubworozi bw'amafi hari ibyo badufashije yaba twebwe ndetse n'abahaturiye bose ndavuga mpereye mu karere kacu ka Rubavu hari ibibazo bigenda usanga bikunda kutugora cyane hari ikibazo cyerekeranye no kubona ibiryo byazo ikindi gikunda kutugora no kubona abana ikindi kintu gikunda kutugora mu bworozi bw'amafi ni kijyaniranye n'ubwishingizi amazina yanjye nitwa Ndahayo Phineas Ndahayo Phineas tugusanze mu kiyaga cya Kivu mu karere ka Rubavu ahantu hakorerwa ubworozi bw'amafi ubundi ifi kugira ngo igire ahantu ho kurobwa yitabwaho gute ifi kugira ngo igire ahantu ho kurobwa itangira ari akana gatoya dutangira tuzibyaza ikaza ari akana gatoya tukayishyira hano muri Kareremba tukagenda tuyigaburira uko iminsi igenda ishira niko igenda ikura tugenda tuyigaburira ibiryo igakura kugera igihe umusaruro uboneka ikajya ku isoko iyo uvuze Kareremba ntago tuzi nimba ari ahantu mwororera hitwa Kareremba turashaka kugira ngo abatamenyereye ubworozi bw'amafi udusobanurire Kareremba icyo ari iyo tuvuze Kareremba ni uburyo bw'ubworozi bw'amafi bukorerwa mu kiyaga ahantu hari amazi menshi nicyo twita Kareremba bitandukaniye naho twita ibyuzi iyo niyo Kareremba ni nacyo twita Kareremba ni ukuvuga Kareremba ni iki kintu abantu bari kureba kireremba hejuru y'amazi ni nk'ikiraro cy'amafi muri make niko wenda dushobora kubyita kugira ngo abantu benshi babashe kubyumva cyane ko tubivuze mu bundi buryo hari abantu benshi batabyumva ariko uburyo bwemewe cyangwa se bwakumvikana nuko twakoresha ubwo buryo bwo kuba ari ikiraro cy'amafi ariko ubundi naho amafi agomba kurererwa mu mazi menshi watubwiye ko muyazana ari utwana ubundi kaza kangana gute kabaho igihe kingana iki ku buryo kaba kageze igihe cyo gutanga umusaruro kaza ari akana gato yakuva ku magarama 0 n'ibice 5 niko gashobora kuzana tukagatera kari kuri ayo magarama kugeza igihe tukorora kakagera ku gihe tugashyirira ku musaruro igihe ashobora kumara byo biterwa n'ibiryo wakagaburiye no mu buryo wakitayeho nicyo gishobora kugena igihe kagira ku isoko ifi yitabwaho gute mu buryo bwiza ku buryo ishobora gutanga umusaruro mu gihe cyavuka mu buryo ifi yitabwaho no buryo uyirinda umwanda cyangwa se uyirinda umwondo ukayishakira ibiryo bihagije kandi ibiryo bimeze neza bifite intungamubiri iyo ubwo buryo wabashe kubukora neza rwose nta kibazo ifi irakura imara igihe kingana gute yitaweho neza kugira ngo ibe yajya ku isoko hagati y'amezi 10 na 12 icyo gihe ibishobora ku isoko gusa kujya ku isoko gusa bishobora guterwa nanone n'uburyo wumva weho umworozi cyangwa se wowe ushaka kuzorora uburyo wazishyira ku isoko ziri ku gipimo ukeneye samaki tureha ni kiyaga cya Kivu tuyakura hano tuyajyana isoko rya mbuga ngari tujya kuyacuruza uyarebye ariko turi kuyobona mu kintu kimeze nk'ikidomoro nimba ari ikidomoro nimba ari igipipiri harimo n'amazi abarimo n'ubundi uraza ugaterura kirimo amafi ugahita wigendera oya tujya kuyaroba mu Kivu ukaza mu bwato tukasuka muri iyi tanki kamara kwashya muri iyi tanki tukajyana ku isoko ubu ni ukuvuga ngo ifi zirimo hano zanabazwa harimo ngibiro bigeze ngo muri 200 ibiro 200 by'amafi ni ukuvuga babapimira ku biro naye ni ku biro na ukajya kuzicuruza ku buryo umuntu ushatse ko yotsa ahita ikiri nzima akayibona ikiri nzima nta kintu ubucuruzi bw'amafi bumaze n'igihe kingana iki imyaka ibiri ubukora turashaka uduhe ishusho yo mu gihe cya COVID n'uyu munsi COVID iri kugenda yoroshywa ibintu bimwe bitangira gukora ubucuruzi imbere bwari bumeze gute muri COVID uyu munsi ubona bimeze gute mu mujyi wa Rubavu mbogu hari ikigenda gihindukaho muvuma hari ziyongeyeho hari cyahindutse ubu ntago bimeze nka mbere ubu hari cyahindutse ku gafaranga bimeze gute kuko twebwe nk'ikizo TV tuba dushaka kumenya uko umuntu abona agafaranga mu kazi akora
kuburyo gashaka kumutunga by'umwihariko akaba yakabakaba ku mafaranga akaba yakikemura ibindi bibazo. Kanyungu ni gakeya, harye wunguka ejo gahomba, ariko guhomba ntago bikunda kubaho cyane. Nkizo twaye zizamara igihe kingana iki? Mbo twazucuruza uyu munsi zikarara ku buryo wende ejo zitazarara zishize. No kuvuga nejo zizaba zigihumeka gutya ziri ku. Ejo zizaba zikiri. Ni irihe banga mukoresha ku buryo zidashobora gupfa nta biryo birimo? Mbo dukoresha inuzi ugisijene iyo tugurira kwa muganga yo kuzongerera umwuka. Mbo iyo tukikoresha ntago zazabwira ikibazo cyo gupfa. Nta biryo mushobora gushyiramo ku buryo bishobora kuzitunga ogisijene yonyine ibihagije. Mbo ntago zibo ziri butinde muri tanki tuziramaramo nk'iminsi ibiri ubundi zigahita bazigurisha zikaribwa. Nitwa Vugashaka Mida, akarere ka Rubavu, umurenge wa Nyamwumba. Yego. Ndumva umudugudu ari Kiraga. Tugusanze ku Kivu uraroba? Oya, twe tuza tuje kurangura amafi, tuyarangura hano tuyajyana muri Congo. Ubu bucuruzi bw'amafi ubumazemo igihe kingana iki? Ndumva twaratangiranye n'igihe bazaniye aya mafi tumaze nk'imyaka nk'itatu tuyajyana muri Congo. Mu myaka itatu ukora ubucuruzi bw'amafi ujyana muri Congo mu gihugu cy'abaturanyi, ni iki ubona byakugejejeho? Icyo byatugejejeho kubera ko mbere twajyaga tuzirangura makeya ngo zazamutse ibiciro, ariko uko byagenda kose ntabwo umuntu yazicuruza ngo ahombe, kubera ko ni isamake nziza zifite ubuziranenge, ndetse zujuje ubuziranenge iyo tuzigejeje muri Congo, kubera ko zigerayo zikiri nzima bazikundira. Mbere zitarazamura ibiciro ni ryari? Aho zazamura ibiciro ni ryari? Kubera ko mbere ngo ibyo byaturukaga hanze byavuraga makeya, ubu rero ngo bisigaye byarapanze kubera imisoro, sinzi n'ibiki n'ibiki, ariko niyo mpamvu zarapanze zikaba zarazamutse n'ibiciro n'ubundi. Buri munsi uko bukeye n'uko bwije bagenda bongeza amafaranga, ntabwo turangura none ngo nyuma y'amezi atatu tuzabe tukizirangura kwa kundi, kubera ko ibiti byarapanze. Sigitangira twaziguraga 2300 buri kiro kimwe, barapandisha tujya tuzirangura 2500, zirongera zigera kuri 2800, zigera kuri 3000, ubu rero zigeze ku 3500 ikiro kimwe. Urumva zarapanze cyane, natwe nyine turumva mwatubera ba ambasaderi mukadufasha, nimba ibiryo bipanze cyane yego natwe ntabwo dushaka ngo ahombe, kubera ko aha tuhafite akazi ka buri munsi. Dukora guhera ku wa mbere w'icyumweru gusa umwaka, dukora buri munsi buri munsi. Natwe rero dushaka ngo tubagabanyirize cyane, ashobora guhomba tukabura akazi, wenda yagabanya gakeya nimba bishoboka, ariko mukatubera ba ambasaderi. Ubundi tugurisha ku biro. Iki kintu cyose iyo cyubatse neza kirimo nta amafata aragize ibibazo, kigomba kuba kirimo amafaranga n'iki? Aho ngaho biterwa n'uko ingano yazo niyo iteganywa ku kuba ushobora kugishyiramo umubare runaka. Ndavuga ingano y'ifi. Iyo ari akana gatoya uko igiye izamuka niyo ishobora kugena uburyo ushobora gushyiramo izingana. Njyewe ndi umukozi ukorera mu kiyaga, nakira abana nkabasha kubarera. Iyo tugeze ku musaruro ntabwo nahita njisiya ngo mu cyuzi niho hatanga umusaruro cyane cyangwa muri Kareremba, ariko iyo tugereranyije kureba uburyo ki biba bimeze, tubona muri Kareremba ariho hashobora kubonekana umusaruro gusumba ku muntu ukorera mu byuzi. Umunsi w'ifi biba bisaba kugira ngo ubyuke mu gitondo ugere aho wororeye, urebe niba nta kibazo zagize. Ubundi haba hagenewe amasaha ifi zitangirira kuryaho bitewe na kwa n'ingano yazo. No mu buzima busanzwe tuzi neza kuko umwana burya ntabwo arya nk'umuntu mukuru. Biba bisaba kugira ngo abana ubiteho cyane barye kenshi gusumbya amafi akuze. Ndavuga mpereye mu karere kacu ka Rubavu, hari ibibazo bigenda usanga bikunda kutugora cyane. Hari ikibazo cyerekeranye no kubona ibiryo byazo. Ubu ahantu
inganda zikora ibiryo byazo ziracyari nkeya haba mu karere kacu. Ikindi gikunda kutugora no kubona abana hano mu karere ka Rubavu, nta hantu hatunganyirizwa abana kugira ngo tubabone mu buryo bworoshye, yaba twebwe ndetse n'undi wese waba ushaka kujya mu icyo gikorwa cy'ubworozi bw'amafi. Ikindi kintu gikunda kutugora mu bworozi bw'amafi ni kijyaniranye n'ubwishingizi. Tubibona ko mu bundi bworozi babona ubwishingizi, ariko kukerekeranye n'ubworozi bw'amafi icyo kintu ntabwo turakigeraho. Nkavuga ngo ibyo ngibyo ni ibibazo bikunda kutugora cyane mu kijyanye n'ubworozi bw'amafi. Nkawe atubwiye ko maze igihe mu bworozi bw'amafi, hari byanze ko nzara icyo umuntu aba yarakuyemo utaragikuyemo aba arabiretse aragiye mu bindi. Ese mu iterambere mu buzima busanzwe bwawe, mu byerekeranye no gukora ku ifaranga, kuba wakiteza imbere, ndareba ukiri umujeni, kuba ushobora kuba nimba ufite umugore n'abana ushobora kubitaho, ariko agafaranga ukabona hano mu ntuza mu bworozi bw'amafi, tubwire dusangize ayo makuru, nimba koko ari ikintu cyo kuba umuntu yashoramo imari akaba yakunguka. Ndashima cyane abatigize igitekerezo cyo kujya muri uyu mushinga, kuko babashije gufasha abantu benshi, haba ku rubyiruko ndetse haba naho duturiye haba hakorerwa uwo mushinga. Ni ibintu byabashije kudufasha cyane, kuko dutangira turi abasore tukagira igihe tugashinga ingo, dutangira tudafite ubushobozi tukagira igihe tukagira ku bushobozi. Navuga kuko abantu bagize iki gitekerezo cyo kugira ngo bajye muri iyi mishinga y'ubworozi bw'amafi, hari ibyo badufashije, yaba twebwe ndetse n'abahaturiye bose babasha kuduha akazi kandi tukabasha no kwiteza imbere. Ndabishima cyane. Yego, mu bigendanye n'imirire, iyo tugeze mu ntara y'Iburengerazuba by'umwihariko n'akarere ka Rubavu karimo, usanga abana bakiri mu mirire mibi, kandi ari akarere karimo ubworozi bw'amafi, kandi amafi tuzi ko ari intungamubiri, ko ari nziza ku bana. Ese ntago mushobora kuba mukora ubworozi bw'amafi mukikundira amafaranga gusa mukibagirwa abana, bityo ugasanga no kurwanya imirire mibi byabaye ikibazo? Nibyo, kuko akarere ka Rubavu dufite ibiryo, dufite imboga, dufite amafi, dufite iki byose. Kandi koko nk'uko bivuze, hari agace kagaragara abana bagaragaza igwingira ndetse imibare irabigaragaza. Icyo turi gukora gikomeye ni ikijyanye no guhindura imyumvire y'abaturage, cyane cyane kujyanye no guteka, kumenya indyo yuzuye ndetse no kwita ku bana. Umwana rero akeneye kwitabwaho muri iyo minsi igihumbi. Turi gukorana n'amasantere de sante ndetse mu bigoroba y'ababyeyi no ECD zo mu midugudu hariya bigisha mu by'ukuri ibijyanye no guteka indyo yuzuye. Ntekereza ko intambwe iri guterwa ni iyo kugira ngo tuzamure imyumvire cyane, yo kugira ngo abantu babashe kumva neza iterambere turiho. Icyo ni cyo kintu tugerageza kurwana nacyo cyane, kugira ngo tubashe no kuba twakemura ikibazo cy'imirire kiri muri aka karere, cyangwa se kiri mu buryo abantu babasha kuba batarabyumvaga mu minsi yashize, ariko ubu ngubu uko tugenda tubaganiriza niko usanga ibintu birushaho kugenda bibera neza. Tuganira n'abaguzi baguriza ifi umunsi ku munsi, baza mu gitondo mu kazi baha, batubwengwaga igiciro cyamaze kuzamuka. Ni izihe ngamba muri gukora ku buryo igiciro cyasubira hasi, mugacuruza cyane kandi mugacuruza kenshi, ku buryo ari imwe n'umuguzi cyangwa ubagurira ashobora nawe gucuruza akunguka, bityo business igatera imbere? Ni izihe ngamba muri gufata kugira ngo icyo kintu kibe cyashyirwa mu bikorwa? Ibigaragara ku muguzi ugura n'ugurisha, burya akenshi kugira ngo ibintu bigende neza ni uko ibintu biba bimeze neza, ariko cyane cyane ku ruhande rw'ugura aba yumva ko yakoroherezwa kurushaho. Ku ruhande rwacu tubona rwose ari uburyo bwiza, kandi tubona igiciro gikwiriye, nta kubangamirana cyangwa se ngo usange hari uburyo burenze buriho rwose.